ujya witegereza neza ziriya filime z'urukoza soni abantu bareba, yaba abakobwa, yaba abahungu, yaba abajene, abakuze, abamama bakuze, abagabo bakuze, ubungu bisigaye byoroshye cyane. Ni umutego naho se mbona bisigaye byoroshye cyane kugira ngo filime z'urukoza soni aho ugeze hose uzihasange. None muri ziriya filime z'urukoza soni abantu bareba, ushobora gutekereza ngo uriya ndi kureba ni umukobwa, uriya ndi kureba ni umugabo, uriya ni umusore, ni umumama, cyangwa se ni wenda ni imashini zateranije ibintu zibishyiraho ng'abantu bari gukora imibonano mpuzabitsina, ukaba ari gutekereza cyangwa se ugakeka ko abari kureba ari abantu. Ariko uyu munsi wa none hari icyagaragaye kivuga ko muri ziriya filime z'urukozasoni uyu munsi urwego bimaze kugeraho, abantu basigaye bakina ziriya filime z'urukozasoni. Mwe mureba ndaza no kukubwira ibintu mwa muri gukora mutabizi. Muri ziriya filime z'urukozasoni mureba, bamwe mu bazigaragaramo baba bari kuzikina, mubona bari gusambana, buriya burya ntabwo ari abantu, ni amadayimoni nyir'ubwite aba ari hariya ari gusambana, mukayabona kuri sikirini zanyu cyangwa se mukayabona mu dutelefoni twanyu, ngo muri kureba filime z'urukozasoni muzi ko muri kureba abantu, kumbe muri kureba amadayimoni. Cyangwa se nanone ugasanga muri kureba abarozikazi n'abapfumu bakorera sekibi bakora iriya migenzo yo kuza mwe mukabona bari hariya bari gukina ziriya filime z'urukozasoni, mukagira ngo ni abantu bari gushaka amafaranga. Ariko mu by'ukuri nimba wibuka imigenzo ya kera yo guterekera Satani no kumushengerera no kumuramya, batangaga ibitambo, bamara gutanga ibitambo habakaza kwambara ubusa bagasambana, ngira ngo mu migenzo ya Satani mujye mubibona ko bavugaga kera ngo umugabo yazanaga umugabo umugore we, abandi bagabo bakazana abagore babo cyangwa se n'abakobwa babo, noneho buri mugabo wese urakajya aryamana n'uwabonye utitaye ngo bari kuryama n'umugore wawe, nawe utitaye ngo uri kuryama n'umugore wundi cyane umwana wundi cyane nawe baryama n'umwana wawe, ibyo utabyitayeho. Bimeze nk'imigenzo yo guterekera iri gukorerwa Satani no kumusingiza no kumuhimbaza, ibyo ngibyo rero bikagenda bigatuma nawe uri kureba ibyo bintu hari byinshi uhomberamo. Uyu munsi wa none ni inkuru twaje kubona n'ubuhamya n'ibimenyetso bigaragaza ko ziriya filime z'urukozasoni abantu benshi bareba, benshi amamiliyoni n'amamiliyoni. Kuko uyu munsi wa none iyo urebye ikintu cya mbere kirebwa ku isi, nyine kontenti za mbere zirebwa ku isi, ntabwo bazakubeshya ngo ni BBC, ngo ni CNN, ngo ni televiziyo, ngo ya hehe wenda igihugu runaka iyo ari yo yose, cyangwa ngo ni za filime zisobanuye ngo za roki nizo bareba cyane, yego nazo barazireba banazigura nk'abagura amasuka. Ariko ikintu cya mbere kirebwa ku isi kurusha ibindi byose ni filime z'urukozasoni. Bw'iyo mpamvu rero Satani yaje gutegeramo abantu, ndagira ngo uyu munsi ngo tuze kurebera hamwe bimwe mu bintu byavumbuwe we iyo uri kureba bariya abantu bari gukora bari muri biriya bintu by'imibonano mpuzabitsina, ingaruka bigira ku buzima bwawe apana mu buzima buno busanzwe. Uraza kugira ubwoba, urasanga ubuzima bwa benshi bari gupfa, abantu bari kwangirika burundu kubera babayeho bari gusingiza batamba ibitambo kuri Satani batabizi, ugasanga ubugingo bwabo bwaragiye. Icyo bisaba ni kimwe gusa, narakubwiye ngo YouTube channel ni iyanyu, niyo mpamvu akenshi tuganira ku bintu nk'ibi kugira ngo twese bigire icyo bidusigira. Icyo usabwa umusanzu wawe ni ukureba hasi wakanze subscribe gusa, waba utarayikanda ukarihakanda cyangwa se ukabwira n'uwo muri kumwe akagukandira, kugira ngo twubake umuryango mugari wa Rock Entertainment. Ubutaha ikiganiro nk'iki nikijyaho ujye ubuhita yarubashe kukibona. Gusa mbere yuko dukomeza, reka mugire nkwibutse ko uyu munsi mu Rwanda hashize imyaka icumi, turi guserebura imyaka icumi havutse ikintu cyitwa ngo ni Cosmotive. Iyo Cosmotive niyo yaje gukorera icyitwa Cosmopad, zikaba ari udutambaro tw'isuku cyangwa se n'utuntu abakobwa bakoresha bari mu mihango nyine, abenshi njya numva twita ngo ni kotegisi n'ibiki, turiya twenda padi nyine mu yandi magambo. Abo bantu baje mu Rwanda hari ikibazo, usibye no mu Rwanda no muri Afurika no muri Aziya, ikibazo cy'uko hari abana basiba kujya ku ishuri babuze udutambaro tw'isuku, babuze agura udutambaro tw'isuku ari amafaranga buri menshi buri kwezi ku bantu bamwe na bamwe, nubwo ubona ari makinga icyangahe cyangwa igihumbi, hari abantu bari benshi kuri bo. Hari abantu rero basiba ishuri akamara iminsi itanu yambitse umuntu amara ajya mu mihango, atarabasha kujya hehe, atarabasha kujya ku ishuri cyangwa atarabasha kujya mu kazi, gutera ibyizi n'ibiri akabya gutyo. Rero Cosmotive imaze kuza mu Rwanda imyaka icumi turi kuyizihiza, basigiye igisubizo mu gukorera icyitwa Cosmopad. Uyu munsi wa none umwana abasha kugura agapaki cyangwa se ufite ubushobozi akakagurira kamwe k'ibihumbi bitanu cyangwa se bitandatu mu rugero, wagahereza umwana ako gapaki, ubu umubwiye ngo ugiye kumara imyaka hafi ibiri utongiye kugura padi buri kwezi, kuko ako kantu ka bitanu bitandatu umugurishe ni akana bazakoresha hafi imyaka ibiri, ukabumukije ikibazo cyo kuba yasiba ishuri muri iyo myaka ibiri, umubyeyi w'umukene ukabumukije kuba yabura umubyizi muri iyo minsi itanu cyangwa itandatu cyangwa ingaha bamara bamwe.
mara mu mihango urumva gutanze umusanzu ukomeye cyane rero reka mbabwire ngo mushyire muri comment ati Gospelpad yazi igihe muyishimira mwandike mu Gospelpad mushyire imirimo twizize iyo myaka 10 bamaze mu Rwanda barabaye igisubizo ku bana batishoboye ndetse n'abandi bakobwa bari bafite icyo kibazo kibugarije abahungu mwe ntabwo muri kubyumva neza ariko namwe mukwiye kubyumva kuko abandi bashiki banyu ababyeyi banyu bagomba kubyumva cyane reka tujye twikomereza nakira ngo tubanze dufate ubutumwa bwe duserebure gospel pad yasi igika imaze imyaka 10 mu Rwanda ari igisubizo ndetse ikomeje kurimbanya imirimo yayo twikomereza kindi ibi bintu tugiye kurebera hamwe ndagira ngo ataza kugira umuntu bikerenze cyangwa agabitware gahoro turaza nyuma yabyo kumva ibi byose ubwo bushakashatsi n'ubuhamya bw'iki bwagiye bugaragara kuri ari mafilimi y'urukozasoni imwe muri ya muzika muri kuri abantu kumbe muri kuri amadayimoni none tuze no kureba imirongo yo muri bibiliya ibivugaho nakubwiye ko nta kintu biri itatubwiye uyu munsi wa none hari abantu bakina zira filimi z'urukozasoni mujya muriba wenda munazi ugakipo byifukiye ubwo bakaza bakerura bakavuga ngo twibwe burya turabarozi turabakonikoni turabapfumu iyo tuje gukina zino filimi z'ubusambanyi tuba turi gushengerera satani turi kumuhimbaza ndetse turi mu mihango ye ariho tunategeye abantu kugira ngo tubayobye ntago tuba tuje gushaka amafaranga icyo barabyifukiye ubwabo baravuga ati tuba twaje gushyira mu bikorwa amarozi ibyo ngibyo uzasanga noneho uyu munsi wa none hari n'abakubwira ngo aho bigeze nyine kubera n'abakristu n'abizera hari abantu basigaye babwira ngo mugende ngo mufate zira filime z'urukozasoni ngo mujye kuzireba muzirebane na ba madamu ariko zira filime uyu munsi turi kubyo ijambo ry'imana ariko hari n'ikindi kintu uzageze ku bwonko bwawe ariko ugasanga bari kubwira ngo iyo uzirebye ngo umenye uko witwara na madamu wawe ngo mujye muzireba cyangwa ugasanga ugakangurira abantu kuzireba ushobora kubura abantu bakabibaganiriza b'inzobere muri byo ariko kuvuga ngo ujye gufata filime nka ziri ukazireba turabigarukaho nyuma twikomereze izindi ngaruka nanone ngo kandi bariya bantu ngo mureba abenshi bakina zira filime z'urukozasoni cyane cyane ngo banarenze bafite amazina akomeye ngo abenshi buriya ntago ari abantu nyabantu ni ibindi biremwa ni amadayimoni ntago ari ukuvuga ngo ni AI iba yabajeneretinze ngo ibashyiraho cyangwa kuko abantu benshi hari abo mutazi bariya bantu bakubwira ko ubundi ngo ari amadayimoni ya nyayo aba yimanukiye impamvu rero amadayimoni ushobora kwibaza muri kano kanya kuko icyo amadayimoni ashobora kuza akaza gukina izo filime z'urukozasoni ngo tuzirebe yaba dukeneye hiki twebwe aho noneho tugiye kwinjirira abakina ziriya filime z'urukozasoni ubwo barivugiye ngo aho dukinira tujya kubona tukabona hari amasura tutazi hari abantu tutazi ukabona ngo filime zabo zasohotse umuntu ukaba utarahura ukaba utamuzi nta n'umuntu n'umwe barahura utamubaza n'undi muntu ngo amukubwire aho yamubonye mbwe mukabona ari filime z'urukozasoni gusa ziri aho ngaho ari amadayimoni yazikiriye noneho tukigiye kwinjira ngo kuki amadayimoni yimanukira akaza gukina izo filime z'urukozasoni uyu munsi wa none ngo izo filime z'urukozasoni ziri ahantu hose zirandagaye ufungura telefone yawe ukireba gutya ukabona hajemo icyo webusayiti kitambitse imbere ngo kereka hano ngo urebe filime y'abantu bari gukora ibi n'ibi mbega filime z'urukozasoni niyo nzira yihuse cyane satani ari gukoresha kugira ngo akwishe ingeri zose cyane cyane abantu kuko interineti isigaye ahantu hose ibintu byose mbega bisigaye byoroshye umuntu yabona filime z'urukozasoni nicyo kintu cya mbere cyoroshye urahura n'umuntu agahita akubwira ngo ngo baritazari ngo videwo ze 100 n'ubundi azirangije ukavuga ati yazikuye ko bavuze ko zisohotse mu kanya kubera iki iyi interineti iri kwihutisha ibintu byose byihuse kandi bibi satani aho hantu nawe akaba arahategeye cyane buriya ngo ingaruka rero impamvu amadayimoni aza gutegera mu gukina izi filime z'urukozasoni iyo uri umugabo cyangwa se uri umusore uri kureba zino filime z'urukozasoni urebye izo filime z'urukozasoni umugabo ari kuryamana n'umukobwa nawe uri kwiyumvisha ko ariwe uri muri icyo gikorwa urikinishije noneho ugeze aho ngaho urarangije ibyo urangiza biriya uba urangije uba urekuye ibyo ngibyo rero ngo biba bimeze nk'aho ari igitambo utanze kuri ya madayimoni wari uri kureba cyane cyane rya dayimoni ry'umugore warebaga n'icyo uri kwifuza cyangwa se utekerezaho uri kureba ibimeze nk'aho nawe uri muri icyo gikorwa za ntanga ziba zikuvuyemo urabizi ntanga ikivamo ni igitambo uba utanze kuri ayo madayimoni direkiti ugasanga uri umugabo nyuma y'imyaka nk'itatu cyangwa nyuma y'igihe runaka ugiye gushaka umugore muzabana mwubatse urugo ugeze mu rugo barakubwiye bati ntabwo ushobora kuba wabyara ukavuga ati ko nta kibazo nigeze ngira kubera iki nabyara kumva utazi ko za ntanga zajyaga zikuvamo kuri kureba filime z'urukozasoni byabaga ari ibitambo uri gutanga kuri ya madayimoni wabaga uri kureba muri filime z'urukozasoni kuko nayo niho yabaga agutegeye ategeye icyo gitambo cyawe kugitanga cy'intanga zawe wagera kwa muganga bakubwira ati intanga zawe zabaye amazi wagera kwa muganga bakakubwira bati uri ingumba wa mugabo we ntabwo washobora kuba watera inda ntibishoboka pe cyangwa se ugasanga baranakubwiye ngo n'umubiri wawe ubwawe abasirikare barashize urarwaye ufite ibintu by'ibirwara nawe utazi iyo biturutse kandi wari uzi ko uri umwana ukiri muto w'umusore bakakubwira turarebye urarwaye mu minsi mike ntukamucishe kubera iki
wagiye utanga ibitambo by'ubuzima bwawe wowe ubwawe utabizi. Byagira ku bana b'abakobwa rero, abana b'abakobwa ngo nabo bareba zino filime z'urukozasoni ku rwego rwo hejuru. Abana b'abakobwa nabo ugasanga bari kureba izo filime z'urukozasoni, uko bazireba bakikinisha, bari bizo filime bakikinisha. Nyuma y'igihe runaka ugasasanga umwana w'umukobwa agiye gushaka umugore, agiye gushaka umugabo ngo babane, yubatse urugo rwe, yagera mu rugo rwe bakamubwira ngo ntabwo ushobora kubyara. Umugabo agatangira kumushinja ati wakuyemo amata menshi, wanyweye bya binini bituma umuntu adasamana, ibyo bitumye ubwo ngubwo unanirwa kubyara. Akaba ariko batangira kukubwira, wowe ubwawe ukabitekereza ukavuga ati biriya binini na wenda narabyirinze, nimba ari nibyo nafashe si biri ku rwego rwa ndanje ni kangahe, mbega wowe ubwawe ukaba wumva ko bidashoboka. Cyangwa se ukabusanga hari n'abavuga ngo kuko nagumye mu rugo ndi kwikinisha, irinda kujya mu busambanyi hirya no hino ho nari nahunze ibya sekibi n'amadayimoni. Ariko ugasanga amadayimoni n'ubu yaragutegeye muri bya bivuga ngo reka nikinishe ndeke kujya gusambana, ugasanga n'ubundi naho bari bahagutegeye. Satani nyine buriya aratega, ugasanga umwana w'umukobwa aramubwiye ngo uri ingumba, we ntabwo uzigera ubasha kuba wabyara. Kumbe abana bawe bose wagombaga kuzabyara, ubuzima bwawe bwose wagiye ubutamba muri ya migenzo ya Satani. Satani asigaye aza gutegera abantu muri za filime z'urukozasoni, uri kuri amadayimoni asambana, ukajyana nayo ukikinisha, ukarangizanya nabo tayari ubwo ngubwo, ukaba utanze ibitambo by'umubiri wawe n'urubyaro rwawe wakagombye kuzabyara. Niyo mpamvu usanga abantu benshi umunsi wa none ari ingumba, ariko bakaba badasobanukiwe ngo ikibazo ni iki. Ukajya kwa muganga, hari igihe ujya kwa muganga bakakubwira ati ikibazo ni iki, bakaba bagikurikirana bakakivura, iki ni iki. Ariko uyu munsi wa none urubyaro rwarabuze, cyane cyane hirya no hino ku isi. Ntabwo buriya mba ndenda kubabwira hano gusa, hirya no hino ku isi bitewe n'izi filime z'urukozasoni Satani yaje gutegera. Bivuze ngo bari abantu buri kureba ariya madayimoni buri kureba muri zina filime z'urukozasoni, bamwe muri bo bari amadayimoni. Hari ibyo uba uri gutamba wowe utabizi, ubuzima bwawe uri kubushyira ku karubanda, ubwihereye Satani ikabwitwarira. Kuko iriya ni imigenzo w'abaje bazi ibyo barimo, tayari uba wageze mu yindi si y'umwuka, hariya uri mu isi y'umwuka nyine uba wagiye tayari. Nanone nakomeje kugenda ndeba, nza kubona amadokumentari menshi, mbona ubuhamya bwinshi, mbona abantu benshi bagiye bafungwa bazira gufata ku ngufu, guhotera igitsina gore. Ugasanga umugabo yafashe akana gatoya cyane k'imyaka mike cyane, umugabo ukabona n'umuntu wize, ni umuntu usobanutse, ni umuntu wari uzwi nk'inyangamugayo mu bantu, ukavuga ati ibintu biterwa n'iki. Akenshi dukunze kumva umuntu wafashwe ku ngufu ari kuvuga ati uriya muntu yaraje aramuhotera, ni inyamaswa yanguze ibi n'ibi, kuko nibyo umuntu aba ari inyamaswa. Akenshi iyo ugiye kumva ba bantu bagiye bahohotera abantu bagafata abantu ku ngufu, hari abantu nyine baba bameze gutyo pe, inyamaswa bameze gutyo. Ariko hari abandi bantu uvugisha ukabona nawe ubwe byamurenze, ari kuvuga ati munkatire urunkwiriye. Nabonye abo bantu benshi bari gutanga ubuhamya ati ariko nange sinzi ibyari byanyinjiye, si kuriya nsanzwe meze, sinzi ikintu cyambayeho kinashitutse, numva hari nk'ikintu kiri kumbwira ngo uyu muntu umufate. Birabatu ati kubwiye impamvu ugiye nkuye n'urwo gupfa kuva, ntabwo ari kubisabira imbabazi, nawe ubwe yiyanze ari kuvuga ati nange sinzi umuntu nkwiye gupfa pe, ntabwo numva ko ari njye. Akakubwira ati igihe hari ikintu numva ko cyanyinjiye ngo kirambwira ati kora ibi bintu kuri ko uriya ntabwo yari njye. Akenshi rero naje gufata umwanya njya kureba bamwe mu bantu benshi bagiye bakatirwa ubuhamya, bagiye batanga bari mu magereza, bakatiwe imyaka myinshi maze namubwotera utwana duto, barimo abasaza, barimo abantu bakuru, ukumva nicyo kintu bari kukubwira. Bamwe muri bo akakubwira ati nicyo kibazo, abandi ugasanga arakubwiye ati ibi bintu byatangiye ntangira kureba filime z'urukozasoni, ndeba filime z'urukozasoni, hareba ibi ngibi, ejo nkareba abo ngaba. Ati n'ubu ngatangira kureba abantu filime z'abana batonya z'urukozasoni, noneho ngo mu mutwe we ubwo ni dayimoni bari kugenda ari gushuka, ya madayimoni arakubwiraga, agatangira kugenda amwereka ko noneho adakwiye kureba filime z'abantu bakuru, akwiye kureba filime z'urukozasoni z'abana bato bataruzuza imyaka ibiki. Noneho ugasanga no mu buzima busanzwe ari gushaka gufata ku ngufu ba bana bato, bya bindi ya madayimoni ya myuka yakomeza kwiroha mariya, ibyo bintu bikomeje kumukurikiramo bikatangiye kugendera. Nibyo nyine niko bihita bigenda, abo bantu benshi nabo ibyo biraza guhita bitwinjiza mu kiganiro nyirizina cy'uyu munsi. Icyo gusa nashaka kubabwira ni mwirinde ibintu bijyanye na filime z'urukozasoni, kuko n'ubundi no mu buzima busanzwe turetse n'ibyo mu isi y'umwuka zangiza byinshi no mu buzima bwawe. Wenda ku munsi muri iki cyumweru tugiye kujyamo dushobora kuzafata umwanya tugasobanura inkomoko y'izina filime z'urukozasoni mu muntu wabitangije, niba ntarabibakorera ikiganiro ukamenya inkomoko yabyo n'uwabizanye.
yari umukozi wa Sekibi ukomeye cyane. Abandi bose bakora Sekibi bavuga turi niwe muntu ubundi watumye Satani ibintu bye tubyiyumvamo neza cyane. Muri make mwirinde, mureke kuba abana b'abantu bari kubabwira ngo ufata filime ngo y'urukozasoni ujye kuyirebana ngo na madamu ngo muyirebe ngo ntaribi, ariko se muri kureba ibice biraza gutuma abona wenda ibyo atashobora kukubonaho atangira atekereza kujya kubishaka hanze. Ni iki biriya bintu? Ni ibintu ngo abantu baganira cyangwa mugashaka inzobere muri byose ikabibaganiriza, ntabwo bisaba ngo mujye kureba biriya bintu bya Sekibi n'abantu bashize isoni bari aho ngaho. Reka dukomeze noneho twinjire mu kiganiro nyirizina. Uyu munsi ni ku cyumweru, turaza kugerageza ibiganiro byinshi bibuze kujya kuri website cyangwa se channel bize kuba ari ibiganiro by'iyobokamana. Turakora ibiganiro byinshi cyane uyu munsi, akanya kose uri buze kukibona ujye ugaruka urebe nimba hagiye ibindi biganiro kandi ubirebe unabihebeye ne Data. Uyu munsi wa none iyo usaye nk'usubiza amaso inyuma ukareba impamvu mba nkubwira ko ibintu bibi byo ibintu bibi bisigaye byuzuye ahantu hose, no kubibona bisigaye byoroshye, bisigaye byoroshye cyane. Uyu munsi wa none iyo usubije amaso inyuma ukareba mu myaka yashize, usanga muri za 70, 80, 90 kuzamuka, hari ukuntu ibintu by'ubukristu, ibintu by'ubukamana byari bifite urundi rwego runini cyane rukomeye. Icyo gihe rwasohotse muri za 70, 60 gutyo basohoka filime ya mbere ya Yesu, abantu baragenda barayikunda, ariyo filime twese twakoze tureba. Filime ya Yesu, filime ya Yesu akaba ari filime berekana ku rusengero, bakayerekana ahantu hose, bakayerekana bigasakuza, bakavuga ati filime ya Yesu, bikaba ari ibintu binini cyane bijyanye n'iyobokamana. Ugasanga abana barakura baririmba mu makorali, ababyeyi baha abana amafaranga ku cyumweru ati mujye gusenga, nimugera mu rusengero muze gutura amafaranga, byibura kugira ngo abana baze kuba motive kujya ku rusengero, bakaba n'utundi tuntu baza kugura mu nzira, ariko byari ibintu bigezweho. Ugasanga umuntu wese wicaye ari kuvuga ngo ngomba kuba kenda gatunganyije ku cyumweru, nzajya guterana n'abandi, nzajya gusenga. Ubona ko ibintu bijyanye n'ubukristu ari ibintu bigezweho hirya no hino, nyine ari ibintu buri muntu wese agomba kumva, niyo yaba atabikunze cyane ariko agomba kubikora kandi akagira agashinduka yabikunze. Ko byari bimeze, abantu bazi ko kuri mu makorali ari ibintu bigezweho, ari ibintu byiza, indirimbo z'Imana zicurangwa ahantu hose, abacuranga izo ndirimbo z'Imana bubashywe, abakozi b'Imana bubashywe, ari ibintu nyine bigezweho. Gusa nanone ibyo bintu imyaka 20 ishize, ntabwo ari igihe kinini cyane gishize, imyaka 20 ishize ibyo bintu byose bisa naho byahagaze. Satani yarabihagaritse, yabiciye intege, yaravuze ati ibi bintu byo gukomeza bamamaza ubukristo ugeze hose, umuntu wese uri kuvuga ibintu bijyanye n'izina ry'Imana cyangwa se uvuga ibintu by'ubukristo, abantu bari kumukunda, bari kumwibonamo, ibintu biri kugenda neza, ari guhindura abantu. Ibyo bintu bisa nkaho imyaka 20 ishize Satani yabigabanyirije umurego. Abanariza neza babikurikirana bagasanga ahanini byatewe n'uko mu mwaka w'2004 hari filime nanone yaje gusohoka, yasohotse filime yitwaga ngo The Passion of the Christ. Iyo filime murayibuka, iyo filime yasohotse mu mwaka w'2004 ihindura amateka, ibabaza abantu. Buri muntu wese wayirebaga yarariraga agahinda kakamwica, akumva yongeye gukunda izina Yesu Kristo. Iyo filime nyuma yo gusohoka imyaka 20 irashize, ubu turi 2024, ubu ngubu ibintu bijyanye n'amafilime ya Kristo n'ibintu bijyanye na Kristo byacitse, maze ntabwo abantu bari kubyivamo nk'uko byari bimeze icyo gihe. Mu mwaka w'2004 The Passion of the Christ isohoka, abantu bose bararize barababara, kuko iyo filime ni filime yakinishijwe n'umukinnyi w'amafilime n'umugabo bita ngo ni Mel Gibson. Mel Gibson ni umukinnyi w'amafilime ariko akaba n'umudirector n'umuproducer nyine, asohora amafilime nyine akayatunganya. Uyu mugabo yagiye gukinisha ino filime, ayikinishiriza mu Burayi, ariko byonyine agisohora inkuru ivuga ngo ngiye gushaka location z'ahantu filime tuzayishutingira, tuzayikinira mu Burayi. Ibinyamakuru byose byo ku isi byaranditse bivuga ati Mel Gibson agiye kudusohora. Mel Gibson ni umuregendi kuva kera muri za 80 kuzamuka n'ubundi, ibintu bya filime arabizi, buriya na za Apocalypse buriya niwe wazikinishije neza, niyo atakinnye filime arazikinisha. Noneho ibinyamakuru biratwika bivuga ngo agiye gukina mu filime ya Yesu, agiye gukina mu filime ya Yesu. Uyu munsi noneho uvuze ngo ugiye gukinisha filime ya Yesu, bavuga tuzayirebera kuko nyine uzaba ugiye kutwereka iki, niko bahita bavuga. Ariko icyo gihe Mel Gibson yatwitse igihugu, isi yose iravuga ngo agiye gusohoka filime, agiye gukinisha filime. Iyo filime imaze gusohoka mu mwaka w'2024, ibintu amateka yarahindutse, ngira ngo iyi ni filime umuntu wese areba. We yayikinnye mbega agaragaza ntabwo yatereye kera mu bwana bwa Yesu n'ibiki, yakinnye amasaha 12 yo kugira ngo Yesu ashire mu mwuka. Mbega ni filime itangira bamufata, iyo filime bamufata, bamukubita, bamubabaza, bamubamba ku musaraba, azuka filime irangira. Mbega ni filime igabaza akabazo ka Yesu, akabaruka Yesu Kristo gusa tu
yanyuzemo ku buryo nawe uyireba ukabona umubabaro yakubiswemo inkoni yakubiswe amarira yarize mbega ukumva wakubwa ko ariho yari ari kubikorera ukumva nawe ikiniga kiragufasha ukumva wahinduka pe ukumva wava mu byoro uri mu gahinduka wenda ku bantu bataragirirwa ubuntu bwo kureba iyi filime cyangwa se abayibonye kera mutayibuka hari website yitwa ngo ni agasobanuye films.com ugiye muri google yawe ukandikamo ngo agasobanuye films.com ntabwo ari ibindi ni film agasobanuye films.com mbese ukinjiramo usanga ari amafilime menshi iyo filime nayiriho isobanuwe na Rocky nziza cyane kandi habaho n'andi mafilime y'abakirisitu habaho n'ibindi bintu byinshi nyine wajya wirebera ukaruhura mu mutwe cyangwa se bikaba byagufasha ukabona no gusapotinga nyine aka business kanjye kuko icyo gihe wishyura ibihumbi 700 byonyine ku kwezi ikindi kubabwiye ngo iyi website yitwa agasobanuye films.com ntubyumve neza uze kureba muri comment ya mbere uze kubipirinze yanditseho ni link uze gukanda kuri iyo link rito kugeza kuri website yacu iyi filime ushobora kuyisangaho niyo filime iheruka nyine y'ibintu bijyanye n'ubukirisitu guhera icyo gihe bivugwa ko satani ngo yababaye cyane akavuga turabizi bino bintu bikomeje gucyakomeje gusohoka filime zihindura abantu bareba bakarira bakababazwa nuko yesu yabapfiriye n'ibice byose nta hantu nabamagaza satani yese yongera agatege mu byerekeranye n'amafilime n'imiziki n'ibi bintu mureba kuko bino bintu duha abantu nibyo bituma abantu nabo hari mu mitekerereze yabo bamera nk'uko bameze ibyo umuntu abyuka mu gitondo agafata interineti ye akareba bwira ari byo ari kureba uca ku bantu bakuze bagera mu kw'icumi bicaye baba mama baba papa bize basobanutse ugasanga bari kuganira ngo hari amatiku nabonye y'ibintu bimeze gutya ngo byacitse ugasanga bicaye bari kuvuga ibyo bantu hakaba n'abandi bakubera iki ibyo berekwa buri munsi n'ibyo babwirwa cyangwa se ugasanga baricaye bari kuvuga kuri baritazari wa mubonye ibyo ngibyo ni ibyo satani yashakaga kumumenya gusa ireba mwibere kubera iki yari amaze kubona imbaraga ziri mu itangazamakuru y'umugabo aravugaga agiye gukinisha filime ya yesu itangazamakuru ryose ryo ku isi rigahita rivuga ngo agiye gukina filime ya yesu yasohoka noneho bakayigura nk'abari kugura amasuka abantu bagahinduka mu nsengero bakayerekana mu mashuri bakayerekana abana ibyo byose satani yarabibonye aravuga turabizi nkwiye kongera imbaraga mu by'abantu bakonsoma cyane cyane bino twita ngo ni nka entertainment byongeremo imbaraga bibe kuri izo mbuga nkoranyambaga bibe muri filime z'ikimomoko buriya filime ni ikintu kinini cyane bibe muri football bibe hehe satani aravuga ati ngiye kongeramo imbaraga kugira ngo mwarabibonye umunsi wa none kuva icyo gihe satani 2004 iyi filime yarangira nta yindi filime irongera gusohoka ngo ihitinge ivuga ku bintu bijyanye n'ubukirisitu satani yese avuga ati ngiye kongera imbaraga ahubwo byerekeranye n'imiziki iri satanike ivuga ku bintu bya sekibi by'ikuzimu abaraperi nimba bari kurapa bashyiremo bya bimenyetso ubu nimba uri kureba imiziki yose isohoka guhera icyo gihe nabwo ibintu nyuma yaho nka 2009 twatangiye kumva ibintu ngo by'amashitani ngo abahanzi bari gukora n'amadayimoni n'ibice biritangira birisakuza cyane mbere yaho ntabwo byavugaga gutyo satani yese avuga ati ngomba gukumira bigishoboka gashyiramo agatege kandi kuko yarabikoze abantu basezeranye ibi n'ibi basaba ibitambo basaba ubugingo bwabo bizeza fm bizeza amafaranga bizeza ibiki byose n'igikundiro kidasanzwe niko byaje kugenda ibyo bintu yashakaga yarabigezeho uyu munsi wa none guhera icyo gihe ureba indirimbo zagiye zisohoka hafi ya zose zirimo amagambo mu magambo lyrics abahanzi baririmba urasanga huzuyemo amagambo y'amadayimoni basigiza amadayimoni bavuga ibintu by'amadayimoni bavuga gukorana n'amadayimoni biga ku buryo satani yashakaga ko bya bintu bye undi muntu uvuga ibintu bya seki bikumva ari kubyitirira mwaramutegeka kuvuga ati toka satani ibyo bintu kuvuga wapi kabisa mujye muvuga ibintu by'imana satani agira ngo bya bintu dutinya twumva ari ibintu bibi dutangire mbega babigira ibintu bisanzwe dukwiye kubana nabyo twumve ko ari ibintu bisanzwe byoroshye bidateye n'ubwoba ibintu bye bidateye ubwoba indirimbo z'uyu munsi yose ibintu bikorwa bya satani bitari muri lyrics cyangwa se amagambo bari kuririmba uyu munsi wa none biri muri mu bimenyetso biri buze kugaragara muri video ku buryo mufite ubumenyi ujya kubona ukabona harimo bya bimenyetso bya satani hari ibimenyetso biba bizwi mu ruzi n'abantu ba satani bakoresha bari gupfumura bari gutera ikintu bari gukurura imyuka mibi bakura ubugingo bw'abapfuye ibyo byose ibyo bimenyetso biba bizwi nyine bikoreshwa barabikora barabigira ibyo usanga biri muri za video z'abahanzi ziri gusohoka mu munsi wa none ibyo byakururutse birazamuka kugeza uyu munsi wa none satani aragenda yongera imbaraga no muri filime z'urukoza soni ku buryo uyu munsi wa none uba wibereye kuri interineti ufunguye nka twita ugahita ubona bahise bakurekomanda amafilime y'urukoza soni
waba wifunguriye laptop yawe hari ibyo uri kureba ugahita ubona hashi y'ikiriki ukanda hano ngo urebe filime z'urukozasoni ukanda hano ngo uvugane ngo n'umukobwa ngo wambaye ubusa bikagucanga wenda ukabifunga ukikomereza mbega ku buryo byoroshye n'umwana wawe muto ubundi ibyo bintu nta rugagi agapfa kubibona agifata telefone agira gutya akaba ashobora kuba aba bana banyu birirwa na matabuleti n'amakina ama interineti ni iki ibyo bintu bashobora kubigwaho batanabishakaga satani kukurusi yari atege ugasanga umwana wawe ubona kuriya yabonye ibintu byinshi wowe ibyo ubibonye nk'uyu munsi ukuze cyangwa utigeze unabona ugasanga umwana wawe mutonya imyaka nka cumi n'ingahe atoruzuza n'imyaka mukuru ibyo bintu byose yarabibonye kubera abana bakorana interineti kandi aho satani yategeye rero ni uko nguko yahise afata gahunda yo kuvuga ngo ugomba kuzimya ikintu kijyanye n'ubukirisitu no kuba umwaza byeruye ngirango ishuri ndi kubwira ngo mwabonye nk'iriya mikino ya Jeux Olympiques y'umwaka ushize mwabonye ukuntu bamwaje ibimenyetso by'ingenzi cyangwa se n'ibintu n'imigenzo y'ingenzi ya gikirisitu muri iriya mikino ya Olympique barayimwaje Last Supper barayimwaza bayigira ubusa ibintu byose bajya muri biriya bajya mu byahishuwe byose n'abakora ibiganiro babivugaho barabiseka babigira ubusa n'abantu barabiserebura baravuga ngo nibyo ku buryo uyu munsi wa none kuba umuntu yaza agakina komedi yigize nka Yesu ari kumwaza musebya ari ibintu abantu bitunezeza tukabona nibyo kuba umuntu yaza akavuga satani ukuntu atwika arenze cyangwa se n'uwo muntu akaza avuga ukuntu ari sekibi tukumva umuntu arenze ukavuga ati eee urarenze kabisa uzi ko uri nka satani tukumva ngo uri umuntu w'igitangaza ngo urarenze ngira ngo ujyumve abantu babiri bakumva umuntu ari kuvuga ati ngiye ni sekibi nari ndi kubabwira indirimbo ya Eminem aherutse gusohora yitwa Ivu kuri arubumu ye ejo bundi isohoka ni indirimbo yitwa Lucifer iri kuri arubumu ye indirimbo ziri satanike nawe ubwawe wiyumvira ugahita uvuga ati hano rwose ibi ni ibintu bya bindi tuvuga ati izi ndirimbo zatewe inkunga na satani uko byamera kose muri make satani icyo yakoze hano hanze yakoze uko ashoboye muri icyo gihe kingana n'imyaka 20 ishize guhera 2004 kugira ngo icyitwaga icyiza mbere y'icyo gihe tujye tukibona tugiseke tubone ni ibintu byo guca amazi ariko icyitwaga ikibi icyo gihe ugikoze tumwite ngo ni umusirimu ararenze ni umunyamugeri gukora ibintu birenze uyu munsi uba urimo gusambana n'abantu benshi uterita abantu benshi cyangwa se umukobwa ukora ibyo byose usohoka gusambana n'abantu benshi turavuga ngo uriya mukobwa ngo ni umupatinga ararenze ngo nyine ukumva ni ibintu ubwo abantu bari gusirimura bari kumwereka ko ari umuhanga ari umunyabwenge afite n'udukoryo twinshi cyane mbe gukumirwa aribyo birivuga ngo mu bihe bya nyuma ikibi kizitwa icyiza cyitwa ikibi ubu ngubu umuntu ukora ibintu byiza tumwita umuturage n'umujangwiri ariko ukora ibi turavuga ati wantu uratwika cyane ibyo unasanga abantu benshi nyamuna bari kwibaza nyamuna abantu benshi bari kwibaza mbese ngo ku kigo ngo abantu ngo baza bagakoresha ngo interineti bagakoresha imbuga nkoranyambaga bavuga ibintu bibi basebya abantu bandagaza abantu mbega ubona ko ari abantu batubaka kuki aribo baribwa cyane nyine niyo gahunda satani yari afite kugira ngo ikibi cyitwe cyiza ariko uzi uvuga ibyiza ibyubaka babyima agaciro avuga ati uyu nabashe kutubwira usashe kuvuga ngo ibintu by'imana bahite bakuramo bajye kwiyumvira ibibi bya bindi nakubwiraga ngo ikibi kizitwa icyiza cyitwa ikibi nicyo gihe tugezemo ikindi kintu abantu batazi ibyo umara umwanya wawe wumva buri gihe ushyira mu mutwe wawe wigaburira wowe ubwawe wumva cyangwa se abana bawe n'abawe utuma bumva baragenda bagashiduka bahindutse gutyo babaye gutyo usari ibihumbi umuntu baragenda bakamukotora umutwe bakamwoza umutwe ugasanga bari kumubwira amatiku bamubwira amatiku nawe agashituka ibintu byamugiye umutwe nawe ari kumva ugiye kurwara urugamba ugahita uvuga ati eee uzi ko ari byo nawe akaba yivanze mu ntambara atazi iyo zatangiye n'aho zahera nawe agiye kurwara urugamba nyine kuko mu mutwe nibyo bintu ahora yumva ariko mu by'ukuri ibyo ni urugero rwiza rukwereka ko unahinduye ibyo wumva ukajya wumva rero iby'imana ukumva iby'ijambo ry'imana cyangwa se ibyo gukora neza gusa ikikwereka ko nabwo wazajya gukora neza gusa muri make tumenye ibyo tugaburira ubwonko bwacu kuko satani aba abidutegeyemo wenda tugarutse kuri iyi filime bita The Passion of the Christ nababwiraga ni filime ubwayo igisohoka yinjije miliyoni 600,000 z'idolari ibaze filime ya Yesu y'iyobokamana yinjije miliyoni 600,000 na za zindi z'imirwano zirenze zaciye ibintu ku isi ntabwo zigeze upfa kuyinjiza none ibaze zayinjije muri demiri kantu wasanga babaze agaciro yagenwa muri miliyari ubu uyu munsi kuva 2004 nta yindi filime irakinwa ivuga ku bintu by'iyobokamana ngo yinjize na miliyoni zingahe zarafuropinze zabaye furopu barakumiriye Hollywood yarakumiriye niyo mpamvu ujya kuruka muri ibinyamakuru biri kwandika ati Hollywood yabaye iya satani kandi kera siko yahoze Hollywood ni iya satani yarayinjiriye ibiki nibyo kuko yarayinjiriye ubu ngubu biragoye ko wabona filime ivuga ku bintu by'iyobokamana cyane cyane by'umwihariko ivuga kuri kirisito izi kongera gukora agahigo ngo igice hiti nk'iri iheruka 2004
satani yakubiriye yaratangatanze yabajyanye muri zira filime z'urukozasoni twatangiye mabwira muri make kubera 2004 kugeza uyu munsi wa none urebye content zose zihora zica hirya no hino mu ndirimbo muri filime basura z'amakini z'amavampaya k'ikini ryakuze ibintu n'icyo kintu ukabona ni naryo rirenze muri filime cyangwa se kidayimoni ni ukuvuga ngo urebye ukabona rukuru umuntu ari kuzana nk'imisaraba asa n'icyo ukabona idayimoni riramukubitanye nayo mbega urebye content zatangiye gukinwa kubera icyo gihe ni ibintu bigaragaza ko mbega ni content twakwita ngo ni za antikristo zirwanya kristo ubundi mureba filime za njyejya ndeba amafilime menshi urebye nka filime zakinwaga muri 70 90 wenda gutyo na 2000 gatonya hafi ngaho utarangiye zabaga ari filime niko umuntu ari kurwanya ikigini kimwatatse umuntu agakurayo nk'umusaraba akawutunga ikigini cyahitaga gishya ibyo ngibyo byabaga ari ukwamamaza imbaraga z'umusaraba kristo wa kristo nk'ikimenyetso cy'uko yadupfiriye ko yatsinze n'amadayimoni izo kontenti ubu ntabwo satani kigeze kizemera uyu munsi wa none nujya kureba ukareba kontenti nyuma yaho icyo gihe filime zatangiye gukina hatangiye gukinwa filime aho umuntu akuriye nk'umusaraba yawe reka dayimoni rikamusaka rikamukubitana nawe yakureyo amazi ngo y'amazi ngo mwitungo ntayo ubugingo cyangwa se amazi yera yamena ku idayimoni rikamuseka mbega kontenti zatangiye gukinwa ni izirwanya mbega twakwita muri kontenti za antikristo zirwanya ubukristo muri rusange rwari abantu tuba turi kugendana neza ibyo bintu bikurikirana baba byumva nibuze kutajya ureba filime cyane menya ko filime zanjye ziba zimeze neza urebe komenti ya mbere kuri buri kiganiro banayipinze ari ibanza nicyo yiyandikira kandi haba hari nimero watwandikira whatsapp tukagufasha aho waba uri hose ku isi kujya ureba izo filime zose kuri ya website agasobanuye filimes.com kandi nanone ikintu gitangaje abo bantu bakina izo filime z'urukozasoni izo kontenti zose izo ndirimbo mbi ntabwo ari ukuvuga ngo ni abantu bigaragaza nk'ari amadayimoni oya satani afite ukuntu yigaragaza igikundiro cyose n'abantu be bakagitwara bakabakunda kubera iki ntabwo baza bica bigaragaza nk'abagizi ba nabi akuyobya gahoro gahoro akakwereka ko ubwo buyobe bwose uri kujyamo ari ubushake bwawe ari we wabihisemo ari bigufitiye umuntu ariko ni bubiri ibyo ngibyo nibyo bituma usomye mu bakorinto ba kabiri 14 handitse ngo nta gitangaje kirimo satani ubwe abasha kwiyoberanya akigaragaza nka marayika w'umucyo niyo mpamvu uyu munsi urabona bakubwira ngo no mu nsengero satani aba arimo ugasanga bamwe mu bakozi be nibo bari kubwiriza nibo bari kwigisha ijambo ry'imana ntabwo bitangaje biriya avuga ngo nta gitangaje kirimo mu bakorinto niko bavuga ba kabiri kuko satani ashobora kwiyoberanya akigaragaza nka marayika w'umucyo marayika w'umucyo nyine ntawe uramwumva aba ameze nk'umuntu uturutse ku mana uri gukora ibikorwa byiza uri gufasha abantu ariko se mu by'ukuri abagamije iki mpamvu rero ubona nibakubwira ngo hari umuntu ukorera byitwa ko ari umukozi w'imana ariko mu by'ukuri ari satani ntuzabitindeho nta gitangaje ngo kirimo niko biri bivuga ngira ngo ayo magambo mu ndirimbo iheruka ya Doja Cat indirimbo iheruka kuri mbaga gakobwa kandi akaririmba ibintu nabyo ukabona biteye ubwoba afite ubusaha ukabona ziri sataniga cyane hari indirimbo gaherutse gusura kuririmba kavuga muri ino jambo ubona ko kari kubiserebura ko satani ashobora afite ubushobozi bwo kwiyoberanya akigira nk'ari marayika w'umucyo iyo ufite ubuntu y'ubwawe ya Doja Cat iyo urebye kabisa nawe ubwawe uhita ubona ko iyo ufite muri sataniga ubona agahita agaruka no kuri aya magambo umukobwa agenda ajya numva pe mbona ari ibibazo bikomeye uyu munsi wa none satani yaragiye arafatisha ibintu bye arashaka ko bimera nk'ari ibintu bisanzwe mu bantu ku buryo n'ubona ikidayimoni n'ubona urushushanyo rubi ububi bwa satani n'ibikorwa bye umuntu wese atangira kumva ko ari ibintu bisanzwe amadayimoni aba wakora ibi n'ibi satani ku buryo usanga n'utwondo turi kuganira gusa kuko ikidayimoni kugeze kize kiramutwara ukabona akabyishimiye akantu kari kwakitinga nk'uko kaba ikidayimoni kari gutwara undi mwana nawe ukabona ni ibintu bisanzwe ku buryo no muri bino bitabo basoma by'abana bato usanga byaragezemo ibyo bintu nyine tu ugasanga bashyiramo ibidayimoni uruzi ibidayimoni n'ibiki ku buryo abantu batangira kubyiyumvamo hakiri kare bakumva ni ibintu bisanzwe si ibintu birenze mu gihe mwe mwabyumvaga mugatokesha icyo bikakwereka nyuma y'imyaka 30 iri imbere cyangwa 20 bizaba bimeze bite nimba mu myaka 20 satana abashije gufata imbuga gutya n'ikoranabuhanga gutya mu myaka 20 bizaba bimeze bite abana bari gukurira muri ibi ngibi bafite imyaka 30 bafite imyaka 40 bizaba bimeze bite ibintu byibuze bivuga ku mana bazaba bumva ari ibintu bimeze nk'ubusazi none 100% bibereye muri iyo si yabo umunsi wa none hirya no hino ku isi ari gufungurwa amadini yitwa ngo ni aya satani noneho ayo madini yitwa ngo ni aya satani asenga satani asengeza satani mu minsi ya nyuma ngo abantu bazaba ngo baragwije ubwenge bwinshi ayo madini yafunguye ngo ya satani abantu bayirukanyemo abantu birukanyemo bakavuga ngo ntarengwa reka tujye kureba ko kwa satani ngo basenga gute bakajya mu idini bakiyandikisha rwose
kuba mambure kubaje biribira ku bimeze kubera amatsiko satani akomeje kubatera mu filime bamureba kabantu basenga satani ngo bafite ibintu by'ibibaraga biga yarabyoroheje cyane ku buryo abantu bari kumva ari ibintu bisanzwe ayo matini ya satani ari gufungura akajya mu babishinzwe bakayandika rya inaha abandika amadini bitwa iki ni RGB ni ngo iki simbyibuka ibintu ntabwo bizi ariko ni hafi nimba atari bwo bambabarire cyangwa noneho ugasanga bagiye muri ibyo bigo nk'ibyo bya RGB nimba ari byo byandika simbizi byo mu bindi bihugu nk'ibyo muri amerika mu burayi muri amerika yo hepfo baragiye muri ibyo bigo bariyandikishije ngo natwe tuzanye idini ryacu ngo ryandike nk'uko na kiriza igenda bakayandika bakayiha ibyangombwa buri dini bari ifite ibyangombwa kugira ngo mujye mubibona adafite ibyangombwa barayafunga bakagenda bakiyandikisha rwose bakavuga ati natwe twe tuje kwandikisha idini ryacu ni uburenganzira bwabo umuntu kuba yaza akandikisha idini rye risenga satani ntabwo wamubuza umubujije nkandi ayo madini ari kuyobokwa abantu bari kuyayoboka kubera amatsiko yo guhora babona ibyo bintu ushobora kwibazaga ibyo byose wabimenya gute cyangwa se wabyikuramo gute cyangwa se wabisobanukirwa gute ikindi nta kindi ni ukugerageza ibintu byose ukabireba mu buryo butari ubwo kurebesha no maso gusa ngo urebe ibintu ngo birabaye ngo bw'abantu bose bari kubikora ngo nibyo uya birebe ugerageze gusenga wegera imana wigisha inama ubuzima bwawe ushyire mu biganza by'imana wongere usubire kuri za ndangagaciro za nyazo mpana zikubiri kukuzanira bakubwira ngo nibyo bigezweho usubire kuri ya ndangagaciro ya kera wiyubahe wubahe imana icyo gihe imana igenda ibasha kukuyobora ikakuhugura ibyo bibi byose ukagenda ubibona ndetse ukaba wabasha no kubwira n'abandi ukabakemura ukaba wabagarura mu murongo muzima kuko uko byamera kose tuba tugomba gukemurana niyo mpamvu YouTube icano hano iriho kugira ngo bike nabashe kubona nabonye ahantu nakoze ubushakashatsi tubiganireho nimba hari ubifashije bimufashe nawe yabifashisha undi nimba hari ufite ubundi bumenyi burenze kuri ubwo cyane ko munandusha ibintu byinshi uzubishyire muri komenti dusangire hano kugira ngo dukemurane tugende tugarurana mu nzira nzima reka mbe ncumbikiye hano kuri subscribe ndaje mu kanya dukomeze n'ibindi biganiro mwibuke ibyo mureba n'ibyo mushyira mu bwonko bwanyu mumenye ko satani byose yabyatatse mwirinde ibyo mureba iby'abantu banyu bareba mukumire hakiri kare cyo